Reka nongere ngusuhuze nanone, amazina yanjye ni Meta Coach Jerome, tukaba tugiye kureba product za Live Good izo arizo ndetse tukareba n'imikorere yazo. Produit ya mbere duhereyeho ni Organic Super Greens. Iyi ni product nk'uko uyibona muri screen yawe, ni product ikozwe mu bimera ndetse by'icyatsi kibisi. Iyi ni produit izagufasha mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe mu gihe warwaye. Iyi ni produit izatuma wongera gukira vuba vuba, ni produit izatuma wongera kugira imbaraga mu mubiri wawe, iyi ni produit izatuma umwijima wawe wongera gukora neza, igakura imyanda mu mwijima, iyi ni produit igihe igifu cyawe kizaba kidakora neza izafasha kugira ngo igifu cyawe kizongere gukora neza. Iyi ni produit y'umwimerere kandi produit yiganjemo ibimera, ikimera cya spirulina, ni produit ikoze mu gikakarubamba, ni produit ndetse irimo moringa ndetse n'ibindi bimera bitandukanye, by'umwihariko kandi bikaba ari umwimerere nta kindi kintu kivangiyemo. Iyi ni produit izagufasha muri byinshi, wowe wari ubabara mu gifu, wowe wari ufite ibibazo bigiye bitandukanye bijyanye no kumva utameze neza mu mubiri, igihe cyose uzafata iyi produit izagufasha. Igiyiko kimwe ku munsi muri mililitiro 200, iyi ngiyi izabasha guhindura ubuzima bwawe. Produit ya kabiri ikurikiyeho ni produit ya Organic Super Reds. Iyi ni produit ikoze mu bimera cyane cyane ibitukura uzi, harimo betterave ndetse n'ibindi bindi waba uzi bitukura. Iyi ni produit izagufasha mu kijyanye n'iyungururwa ry'amaraso yawe, circulation sanguine. Iyi ni produit izatuma amaraso abasha gutembera neza mu mubiri. Iyi ni produit izakurinda kandi ikakuvura indwara zibasira umutima. Iyi ni produit izakuvura indwara zose zijyanye n'amaraso, harimo umuvuduko w'amaraso. Super Green Red ni produit nziza kandi cyane, ndetse by'umwihariko wowe wari ufite ikibazo cyo gutera akabariro, waburaga ubushake, iyi ni produit izaza igakora ku bijyanye no gutera akabariro, ukongera kugira ubushake, amaraso yakongera gutembera mu mubiri, akongera kugera mu bugabo bwawe, akongera kugera mu myanya myibarukiro yawe, bityo ubwonko bwawe nabwo bukabasha kongera kurekura imisemburo neza ku kigero kandi gikwiriye, umubiri wawe ukongera kujya ukora neza. Iyi ni produit nziza kandi cyane y'umwimerere itagize ibindi bintu biyivangiyemo kandi igizwe n'ibimera bigiye bitandukanye. Produit dukurikijeho ni produit nziza kandi cyane nayo ya Complete Plant Basic Protein. Iyi ni produit yiganjemo amaporoteyine, produit ya Life Good izagufasha muri byinshi cyane, izafasha ko amaraso yongera gutembera mu mubiri, ndetse izafasha yuko wongera kugira donc ibiro bihagije. Iyi ni produit yiganjemo amavitamini atandukanye, amavitamini arenga 24 yose azagufasha kongera ibiro kandi ku kigero gikwiriye, azagufasha donc niba wari uzonzwe kongera gutuma umubiri wawe wongera kumera neza, amagufwa yawe akongera kumera neza, amaraso akongera gusirikira mu mubiri neza. Iyi ni produit y'umwimerere kandi nziza cyane, ije kugufasha mu bibazo byose byari bitandukanye, yongera kubaka umubiri wawe, yongera kubaka imikaya y'umubiri wawe, yongera kubaka aha ingingo zihurira. Iyi ni produit nziza kandi cyane, ndetse igihiko kimwe ku munsi, bien sûr, mu mazi muri mililitiro 200, hanyuma ukayinywa, ubuzima bwawe bukongera guhinduka neza. Produit dukurikijeho ni produit ya muri Ultra Magnesium Complex, product nziza cyane nanone ije kugufasha gutuma umubiri wawe umera neza, wongera kubyibuha, imikaya yawe yongera kubyibuha, izatuma ubwonko bwawe bukora neza, izakongerera imbaraga mu mubiri, ndetse iyi ni produit yiganjemo ama enzyme 300, izatuma aya ma enzyme azatuma mu mubiri wawe ibyo kurya byongera kwidekompoza, umubiri wawe ukongera gukora neza. Iyi ni produit nziza kandi cyane, produit y'umwimerere, produit nayo y'ikinyobwa. Ndetse uzafata agahiko kamwe ku munsi ku kigero cya miliritiro 200, hanyuma ubuzima bwawe bukongera kugenda neza. Twihuse nanone, ntabwo ndi bubatindire, twongera tuya product nziza cyane ya organic coffee. Iyi organic coffee ikije kugufasha ni ukongera gutuma uba muri mood nziza, wongera kugira akanyamuneza, yongera kukumara stress we wagiraga stress, by'umwihariko uwo ufite ibiro bikabije, wowe ufite umubyibuho ukabije. Iyi ngiyi izabasha kuvana ibinure bidakenewe mu mubiri, hanyuma wongere kumva umerewe neza. Ni produit irimo thé vert ndetse irimo coffee ya maca. Iyi produit izagufasha neza, ibiro byawe byongere kugera ku kigero gikwiriye, wongere kumva umerewe neza. Niba wagiraga stress, niba wagiraga umunaniro ukabije, iyi ni produit ije kugufasha kandi ubuzima bwawe bukongera kumera neza cyane. Hanyuma produit dukurikijeho ni essential aminos. Iyi ni produit nziza nanone kandi cyane, ije gutuma umubiri wawe wongera kugira imbaraga, imikaya yawe yongera kugira imbaraga, hanyuma umubiri wawe ukongera gukora neza. Ije kongera byinshi mu mubiri wawe byari bibuzemo, cyane cyane mu byiganjemo ama acide, ama amino acide. Hanyuma mu gihe uzaba urwaye, iyi produit izatuma wongera gukira kandi vuba vuba, byihuse cyane. Iyi ni produit nziza kandi cyane. Produit dukurikijeho ni produit ya D3K2 2000. Hanyuma iyi produit ni nziza cyane nayo, kuko ni produit yiganjemo calcium ndetse yiganjemo vitamine D ikenewe cyane ku magufwa. Niba wari ufite ikibazo cy'amagufwa, niba wari waragiye kwa muganga bakubwira ko amagufwa yawe afite icyo twita densité iri ntoya, ndetse amagufwa yawe atameze neza, iyi ni produit ije kugufasha kugira ngo amagufwa yawe yongere kumera neza, kugira ngo wongere kugira ibiro bihagije, kuko amagufwa yawe igihe azaba ahagaze neza, ibiro byawe nabyo bizahagarara neza. Iyi ni produit dukeneye kandi cyane. Hanyuma produit dukurikijeho ni produit ya Bio Active Complete Multivitamin for Women. Iyi ni produit yivanjemo amavitamines ndetse ku kigero cya 24, vitamini 24 zose. Iyi ni produit izaza kugufasha byinshi bigiye binyuranye, kongera ibiro. Iyi ni produit izagufasha muri byinshi bigiye bitandukanye, kuboostinga immune system yawe, umubiri wawe ukongera gukora neza, umubiri wawe ukongera kugira ubudahangarwa, umubiri wawe ukongera gukora neza kandi cyane. Hanyuma izakora nanone ku bijyanye wowe wari ufite ikibazo cyo kurangiza vuba ku mugabo, ndetse wari ufite ibibazo bigiye bitandukanye, umuhangayiko ukabije, stress, agahinda. Iyi produit ibi byose izagenda ibikoreho, wongere kumererwa neza, wongere kumva ubuzima bwawe bumeze neza umunsi ku wundi, wongera kujya gukora imirimo yawe ukayikora neza. Niba utagiraga umusaruro mu byo wakoraga kubera stress, kubera kugira imbaraga nkeya, iyi produit ije kubikemura kandi cyane. Hanyuma produit dukurikijeho ni iya Bio Active Complex Multivitamin for Women, cyane cyane ku bagore bafite ikibazo cya nyababyeyi, bababara mu gihe cy'imihango, batagira ubushake. Iyi produit ije kubikemura, ndetse ije gukemura ibibazo wowe wari umudamu wari ufite ibibazo byo muri menopausis, wowe wari ufite ikibazo cyo kudasama. Iyi produit ije kubikemura neza. Niba uri umukobwa, niba uri umudamu, ukaba wari uribwa mu gihe cy'imihango, reka koresha ino product, izakemura byinshi muri wowe, uzongera kumva umerewe neza, ubuzima bwawe bwongere kumererwa neza. Iyi produit ni ikoze muri forme y'ibinini, ibinini bibiri ku munsi ugiye kurya, maze ubuzima bwawe bugahinduka, ubuzima bwawe bukongera kumera neza. Produit dukurikijeho ni Cofact. Iyi product management management, iyi ni product izagufasha mu kongera gutuma ubuzima bwawe bwongera kumererwa neza, izongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe, maze umubiri wawe ukongera gukora neza cyane cyane. Iyi produit by'umwihariko ikaba ari painkiller ku bantu bafite ikibazo cy'indwara nka kanseri, indwara nka diyabete, indwara zibabaza. Iyi ngiyi izaza. itume batazajya baribwa, ndetse yongere ubudahangarwa mu gihe gito ku muntu wari urwaye, yongere kugira ubuzima bwiza, yongere kumererwa neza. Iyi ni produit nziza cyane kandi ije gufasha byinshi, kandi ije yari ikenewe kugira ngo ama organes yawe yose yongere kujya akora neza. Niba rero ufite umuntu urwaye indwara nka kanseri, urwaye indwara nka diyabete, urwaye indwara zibabaza, iyi produit arayikeneye cyane. Niba kandi ari wowe ubifite, iyi produit urayikeneye cyane kugira ngo yongere kugufasha, kugira ngo ubuzima bwawe bwongere kumera neza. Produit dukurikijeho ni produit ya Energy Endless Electrolyte. Iyi ni produit nziza cyane, cyane cyane kuri wowe ukora, wowe musiporutifu. Iyi ni produit izakongerera imbaraga mu gihe gitoya. Iyi ni produit cyane cyane ku basiganwa, produit izagufasha muri byinshi kugira ngo umubiri wawe wongere gukora neza, wongere kuguma muri mood, yongere gutuma udacika intege, ndetse yongere gutuma ukora buri kintu cyose ku murongo kandi ufite stamina, ufite imbaraga. Wowe musiporutifu, wowe usiganwa ku magare, wowe umukinnyi w'umupira w'amaguru, niba uzi umuntu ukina umupira w'amaguru ukaba umuzi, ukaba ukurikiye neza izi produit, iyi produit imugezeho kuko irabasha kumufasha byinshi, yongere kugira umusaruro, yongere kugira intsinzi mu byo akora. Hanyuma product dukurikijeho, wowe ufite ikibazo cy'uruhu, ufite iminkanyari, wowe ufite ibibazo bitandukanye bya physical appearance, uko ugaragara inyuma utitagushimishije, ufite inkovu, ndagira nkubwire yuko nk'uko ubibona muri screen yawe dufite produit ya Instant Young. Iyi ni produit ukoresha mu gihe gitoya cyane, mu gihe cy'umunota n'igice, uruhu rwawe rukaba rumaze kumera neza, ndetse za nkovu, ya minkanyari ikaba imaze gushiraho. Iyi ni produit nziza kandi cyane ikora mu gihe gitoya, ndetse yongera ubudahangarwa bw'uruhu, uruhu rukongera gukora neza. Tuyita anti aging, ikora neza kandi mu buryo bwiza. Hanyuma produit tugufitiye nanone ni Angelus Skin Serum. Iyi ni produit nanone izongera gukora ku ruhu rwawe rukongera kuba neza, ndetse yiganjemo collagens zikenewe ku ruhu, zikaba zirimo ku kigero cyo hejuru, uruhu rwawe rukongera kumera neza, ndetse ukongera kugaragara nk'umwana kandi wari ushaje. Iyi ni produit izatuma ubuzima bwawe bwongera kumera neza, umubiri wongera gukora neza, ndetse ukongera kugaragarana itoto, ukongera kugaragarana kumva wishimye kandi umerewe neza cyane. Mu bibazo byari bikwibasiye, uko wagaragaraga bikongera kumera neza. Wowe rero wari ufite ikibazo cy'ubusaze, cyo kugaragara nk'aho ushaje, iyi produit ije kugufasha muri byinshi, ije kugutuma wongera kumererwa neza. Ni produit izatuma wongera kumva umerewe neza kandi cyane. Hanyuma produit dukurikijeho ni iya BDC Oil. Iyi ni produit y'amavuta kandi akenewe cyane. By'umwihariko iyi produit ikaba ije gutuma wongera kumererwa neza. Wowe utagiraga ibitotsi, wowe utasinziraga, ndakurarikira gukurikira kuza gukoresha ino produit. Hanyuma produit tugiye gusorezaho ni produit ndetse ya BCD Oil, nayo izagufasha cyane cyane wowe ufite amatungo. Iyi produit nayo izagufasha cyane cyane nk'abantu bafite amatungo yo mu rugo, les animaux domestiques. Iyi produit yakorewe kuri les animaux domestiques. Iyi produit izagufasha muri byinshi. By'umwihariko tuganiriye kuri produit 15 za Live Good, ndetse uburyo bwo kuzibona buroroshye cyane. Uwaguhaye iyi videwo, niba hari uwakuganirije kuri izi produit, agufashe gutuma zikugeraho, aguhe link, ndetse niba nta wakuganirije ubonye iyi videwo yacu, uraduhamagara kuri 07811093 4, tugufashe kukugezaho zino produit. Ndetse WhatsApp ikaba ari nimero yo guhamagara, ni 07 027 6694. Iyi ni nimero ya WhatsApp. Aho waba uri hose kuri iyi si, tuzagufasha kugira ngo izi produit zibashe kukugeraho kandi uhendukiwe. Ushobora kubona zino produit binyuze ku buryo bw'uko uri umunyamuryango, ibyo tuzabigufashamo. Ikindi kandi ushobora kubona izi produit nawe wiguriye, ariko uburyo bwiza. buzagufasha kubona zino produit neza nubwo ku munyamuryango, aho tuzabigufashamo byose. Uwaguhaye iyi video azagufasha no kukugezaho uburyo izi produit wazibona bitaguhenze. Reka duhure ubutaha. Mwari muri kumwe na Meta Coach Jerome. Kora subscribe hano kuri YouTube channel yacu, ndetse wongere gukurikirana imbuga zacu nkoranyambaga, ibiganiro byacu bijye bikugeraho umunsi ku wundi, uko bwije uko bukeye. Ndetse tuzakwereka n'uburyo bwo kubyaza umusaruro zino product mu buryo bwiza, kuko dufitemo icyo twakwita financial income ibi binyuze muri izi product. Rero kora subscribe kugira ngo tugumane umunsi ku wundi. Reka duhure ubutaha. See you at the top, see you at next. Reka Uwiteka aduhane umugisha. See you at next.